Reka mbaye ikaze mu mwese mukuri iki kiganiro indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru. Akarere ka Nyaruguru gakomeje urugamba rwo kubungabunga isuku n'isukura. Mu kubigeraho kuba kandi neza kahisemo kujyana mu ngamba n'abafatanyabikorwa bako bafite isuku n'isukura mu nshingano zabo za buri munsi. Ku isonga HPA mu mushinga Salt Wash. Uyu mushinga wiyemeje kurandura isuku nke mu Karere ka Nyaruguru uhereye mu muryango. Aha hubatswe amavomero, hubakwa imisarani igezweho izwi nka Ecosan. Mu kubungabunga neza ku buryo burambye ibi bikorwa, karabu isuku n'isukura zigisha uburyo bwo kubicunga no gucengeza isuku mu baturage mu kiyo k'Akarere ka Nyaruguru. Mu kiganiro ndakibaza k'Akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe bimwe mu bikorwa byakozwe mu kubungabunga isuku n'isukura, ariko tunareba igikorwa cyo kubitaha cyakozwe na Minisitiri Musa Fazil Harerimana, Minisitiri w'Umutekano akaba ari nawe ushinzwe Akarere ka Nyaruguru by'umwihariko. Iki ni kiganiro ndakibaza k'Akarere ka Nyaruguru, njye Diteo Breze Kigabo ni nacyo yateguriye na njye kukibagezaho. Ijoro ribaruwa riraye. Mu myaka yo hambere isuku nke mu Karere ka Nyaruguru yagaragaraga henshi mu duce tw'Akarere ka Nyaruguru. Uyu munsi nubwo bitarera ngo de, intambwe ikomeye imaze guterwa kandi ntabwo harakura ku ruge kuko urugamba ruracyari rurerure. Mu myaka itatu ishize nibwo mu Karere ka Nyaruguru hatangijwe ubufatanye mu kurandura isuku nke bwakozwe n'Akarere ka Nyaruguru n'umufatanyabikorwa HPA mu mushinga wayo Salt Wash. Kunywa amazi mabi, imisarani itameze neza, ubumenyi buke mu kubungabunga isuku n'isukura n'ibindi byinshi bigaragaza isuku nke nibyo byagaragaraga mu duce tumwe na tumwe tw'Akarere ka Nyaruguru. Mu kubungabunga isuku, Salt Wash yubaka amavomero rusange ndetse isanasanzwe mu rwego rwo guha amazi meza abaturage batuye iyo gitewe inkingi bataragira amahirwe yo kugerwaho n'amazi meza. Kugira ngo tubone amazi meza nabona bizadufasha kugira ubuzima bwiza, kandi umuntu wahakoze akazaniteza imbere. Isuku ahurirwa n'abantu benshi nayo yitaweho. Aha umufatanyabikorwa yafashe iya mbere yubaka imisarani izwi nka Ecosani izwiho kubungabunga ibidukikije, ariko kandi ikanafasha mu gutanga ifumbire yo soko yo kongera umusaruro. Cyangwa se ko aba ari ukwituma ugafata imvu urangije ugashyiramo, hanyuma ugasohoka ugakinga ukajya gukaraba. Isuku n'isukura bitezwa imbere maze abaturage batera intambwe igana heza mu iterambere rirambye. Mu bikorwa byakozwe kugira ngo izo ndwara zigabanuke harimo kwigisha abaturage kugira umuco w'isuku n'isukura, gukaraba intoki, koga umubiri, kusukura aho batuye binyuze mu makarabu y'isuku. Mu mirenge 7 dukoreramo muri Nyaruguru dusana amasoko agera muri 61 kugira ngo abaturage begereye ivomo ry'amasoko kubegereye isoko bagira amazi meza, ariko kandi na cya gihe y'amazi ashobora kuba atakoze uwo munsi wo kugira ngo basubire kuvoma mu gibaya ahubwo babe bafite amazi meza hafi yabo. Ni muri urwo rwego twabashije kubaka imisarani mu mashuri 18, tuhubaka imiryango igera mu 119. Iyo miryango twayubatse kugira ngo abaturage, abanyeshuri bamaze gutozwa isuku barusheho kugira ibikoresho bigezweho, imisarani igezweho yo gukoresha iborohereza koko kugumana ya suku batojwe. Abakoresha imisarani bemeza ko bamaze kumenya neza imikoreshereze yazo ndetse bakaba badashidikanya gukamaro ntangira izi bafitiye. Baravidura hariya harakumba bavidurimo, hama rero ubundi ifumbire bakazayiteza imyaka. Tukaba twaragiriwe ubuntu duterwa inkunga yo kubakirwa amatoilette ya Ecosan
ubundi twakoreshaga toilette zisanzwe z'imyobo. Rero tukaba tubona zifite akamaro kubera yuko dukuramo ifumbire. Imyanda ntabwo tuyipfusha ubusa ndetse n'inkari tuzishyira mu majerekani tukazifunguza amazi nk'uko babitwigishije, hanyuma tugafumbira imboga n'indi myaka. Ugasanga rero bitanga umusaruro kuruta idafumbiye. Inkwakuzi ifumbire zimaze kwibyaza umusaruro. Imboga zitagira uko zisa zeze mu mirima y'abatuye Nyaruguru zatumye bahamya bemye ko nta kirute kosani mu gutanga ifumbire nziza. Jerikani imwe twashyiragamo jerikani y'amazi, hanyuma tugashyira muri rwa tukagira dusuka ku mboga cyane zareze. Abamuga amazi mabi nabo barashima ko amaze gutera intambwe. Amavomero yabo ngo yabafashije gutandukana burundu n'indwara ziterwa n'isuku nke zari zarabokamye. Ariko igihe baguhaye nk'amazi mazima kuriya nawe yapfuba umukoge ukoza neza icyo yavomesha ukaza ukayatereka ukayapfundikira ukayashyira aho yapfundikiriye ukisukura mu nzu n'icyo uri muriraho kikaba kizima no mu nzira wagenda bakabona ko. Mu kubungabunga ibyagezweho hashinzwe amatsinda y'isuku n'isukura haba mu bato ndetse n'abakuze. Mu mashuri ubu abana batangiye gutozwa inzira y'isuku bakiri bato, naho mu bakuze bo basanze nta kizamo kugira isuku kuko bibarinda ibyorezo byinshi. Ibyo bikorwa twebwe tugomba kubyicungira ndetse tukabiha n'ubusugire ku buryo tuzishakamo umwe mu banyamuryango ugomba kujya ahora hafi kuri ibyo bikorwa kugira ngo atazagira ababyangiza. Mu kumurika ku mugaragaro byinshi byakozwe, Minisitiri Musa Fazili niwe wafunguye ku mugaragaro ibi bikorwa byubatswe n'umushinga Salt Wash mu Karere ka Nyaruguru. Mu biro byo gutaha ibyo bikorwa, mu ijambo yaje kubitabira iki gikorwa, Umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru Butegeko François yashimye uruhare rukomeye abafatanyabikorwa bagira mu guteza imbere Akarere ka Nyaruguru. Nshimire cyane umufatanyabikorwa HPA, ariko no muri rusange nshimire abafatanyabikorwa bose b'Akarere kacu ka Nyaruguru bibumbiye mu ihuriro rya CHAF ku bufatanye mu bikorwa biteza imbere akarere mu nguni zako zose. Iyo ugiye kureba imihigo tugeraho buri mwaka, hari uruhare rufatika cyane abafatanyabikorwa bafitemo kugira ngo twihute mu iterambere. Minisitiri Fazili yasabye abaturage bagejejweho ibikorwa binyuranye byo kubungabunga isuku n'isukura kugira uruhare mu kubirinda bakumira ababyangiza, ariko nanone bigisha abandi kubikoresha neza. Iyi gahunda badukoreye baduteyemo inkunga tutari dufite hano tukaba tuyibonye, inama nabagira ya mbere ni ukubirinda. Kubirinda buri wese yajyamo akavuga ati ariko ibi bintu ntabyo twagiraga byononi byangiza, akabirinda akumva ko afite inshingano yo kubirinda. Kubirinda hari ukubirinda ufite umutima nama wo kubyangiza, ariko hari no kubirinda udafite umutima nama wo kubyangiza ariko akaba atazi kubikoresha. Umutima nama wo kubyangizaho uwo mutima ntitukiwugire. Abanyarwanda ibyiza turabirinda, ibibi tukabyamagana. Ibikorwa byakozwe n'abafatanyabikorwa b'Akarere ka Nyaruguru ni byinshi kandi birashimwa. Uwabihakana ngira ngo isango yaba mwimurikabikorwa rizaba mu Karere ka Nyaruguru kuva tariki ya mbere kugera tariki ya gatatu Ukuboza uyu mwaka, aho abafatanyabikorwa bose bazamurika ibyo bagezeho mu myaka itanu ishize. Buri wese rero ashobora kuza akihera ijisho akirebera ubufatanye mu iterambere ry'Akarere ka Nyaruguru aho bugejeje abaturage batuye Akarere ka Nyaruguru. Ku bufatanye kandi na Global Communities tariki ya mbere Ukuboza muri iri murikabikorwa bizaba ari akarusho kuko hazizizwa umunsi wo kuzigama aho abatuye Akarere ka Nyaruguru bazarasa ku ntego. Reka nanyize mbashimira mwemwe abanye natwe mu kiganiro indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi. Iki kiganiro cy'uyu munsi twarebeye hamwe bimwe mu bikorwa byo kubungabunga isuku n'isukura
byubatswe mu karere ka Nyaruguru bikozwe n'umufatanye ikorwa sote hoshe. Tunarebera hamwe kandi ibijyanye no kubitaka umugaragaro byakozwe na Minisitiri Musa Fazil Harerimana. Iki cyari kiganiro indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru, genereteho umurezi Kigabo. Nimugire ibihe byiza.